abantu bari mu byiciro bitandukanye harimo abakire abakene ndetse n'abatinya nyakujya si buri muntu wese ugira ababyeyi b'abakire kandi afite ubushobozi bwo kumuhereza buri kimwe cyose yifuza nubwo izi ziba ari inzozi za buri umwe wese gusa kuzigeraho biba ari ikibazo si buri muntu wese ushobora kwigurira buri kimwe cyose cy'ingenzi yifuza harimo ibiryo imyenda telefone zihenze transport gutura aho ushaka gutunga ibyo ushaka kugura ibyo ukunda no gukora ibyo ukunda by'umwihariko kubona ibikoresho bigufasha gukora ibyo ukunda ibi ni ihame kandi ni ikintu gikomeye ku buryo usanga witunze bari bake bavuga ko kuvuga uri umukene si ikibazo cyawe ahubwo ikibazo ni ugusaza uri umukene burya kutagira ubushobozi si ikosa ry'umuntu kabone n'ubwo hari byinshi kandi by'ingenzi umuntu akenera mu buzima ariko akaba atabona reka umuryango tujye kuganira uyu munsi utubere isomo ry'ubuzima umuryango umwe wari ufite umwana witwaga Michael uyu mwana yari umuryango utarashobora kumuhereza buri kimwe cyose yifuza ariko mu by'ukuri bamaga urukundo kandi rukwiye ababyeyi ba Michael baramukundaga cyane ku buryo bakoraga ibishoboka byose Michael akaba yishimye ntagire ikibazo bakamwitaho bakirya bakimara kugira ngo ajye ku ishuri yumva ameze neza n'abandi bana igitangaje Michael nawe yakundaga ababyeyi be kandi ubwo buzima yari yarabwakiriye kandi yabanaga nabwo neza ntiyijujute ntiyumve ko ari ikibazo kindi akakira ababyeyi be n'igihe barimo umwana yagiraga impano yo gukina umukino wa rugby nubwo nta bikoresho bihagije yagiraga bya siporo byaramugoraga cyane ko umutoza wamutozaga yaramwangaga kubera ko yari umwana ukomoka mu muryango w'abakene uyu mutoza yamuhozaga ku gatebe ibyo bakunda kwita benshi aho wasangaga bahora bamuserereza nta bikoresho afite byihagije ku buryo yashoboraga kuba yakina akenshi wasanga nimero ye cyangwa se umwanya we bawusimbuje abantu b'abakire akaba ari wowe ukina Michael ntiyari abuze impano icyo yari abuze ni ibikoresho bihagije abana bose muri iyi myaka baba bahuze bahugiye ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye gusa Michael we ahanini ntiyabarizwaga kuri ibi bitewe n'uko nta bikoresho bihagije by'ikoranabuhanga yabaga afite abandi bana iyo bafataga umwanya bari kuri interineti Michael we yafataga uwo mwanya akakoresha mu myitozo atitaye ku buzima bubi abayemo n'ababyeyi be cyane ko batashobora kumugurira ibikoresho nk'ibyo bya interineti nabyo bituma ahubwa abandi bana aha ayo we yafataga nk'amahirwe yo kuyatumaga akora imyitozo neza ntakimurangaza Michael yaje kuvumbura uburyo bwiza buciriritse ku bana b'abakire bakinanaga ariko kuri we bwari buze ko bwaramufashije umuhindurira ubuzima yafashe amapine abiri ayazirikiranyaho umunyururu maze wa munyururu akazajya awuzirika mu nda mu gihe ari mu myitozo akagenda awukurura yongera akavuduko buhoro buhoro yatangiye kugira imbaraga muri we ku buryo noneho yatangiye kuzajya yirukanka yambaye wa munyururu umunsi umwe umugabo w'umukire yari atwaye imodoka mu muhanda Michael yari arimo akoreramo imyitozo amukubise amaso yaratunguwe atungurwa n'ubuhanga ndetse n'umurava uyu mwana yari afite mu myitozo ye amusaba ko yamwegera akamuganiriza ariko bitewe n'imyitozo yari arimo ntiyabonye uko baganira Michael yakoraga imyitozo adacika intege ntacyo yitayeho ku buryo iyo yabaga ari mu myitozo byaramugoraga kugira ngo abe yakuvugisha n'umunota umwe uyu mugabo yagabanyije umuvuduko w'imodoka abuze uko amuvugisha maze amugendera iruhande agenda amureba bimwanze mu nda yafashe telefone ye amufata aka videwo kugira ngo aze kwereka abana be ubuhanga uyu mwana afite ndetse n'umuhate uyu mwana yari umukozi mwiza kabone n'ubwo nta kintu na kimwe yari atunze cy'agaciro kandi gifatika
muri make inzozi zari mu biganza bye nta kindi kintu gihagije yari afite cyo guheraho. Wa mugabo yafashe video arangije arataha, ageze mu rugo yeretse abana be, abonye bidahagije afungura page ya Facebook maze aramupostinga video ye. Ya video yaje gukundwa cyane, irarebwa cyane ku buryo yagize 30,000 bya likes na comments nyinshi. Abantu benshi iyo barebaga iyi video bahitaga bayisangiza abana babo kugira ngo barebe umuhate ndetse n'ukuntu umuntu akora iyo afite intego, cyane cyane iyo afite ikintu ashaka kugeraho mu buzima. Bitewe n'ubwiyongere bw'abantu barebaga iyi video y'uyu mwana, wa mugabo yari yapostinze w'umukire yaje guhembwa iyo amafaranga angana n'50,000 by'amadolari. Uyu mugabo ikintu cya mbere yahise akora, yahise ajya kuri interineti ajya gushaka ibikoresho by'abatrete, arangije arabigura apakira imodoka ajya kureba wa mwana. Mu mihanda wa mwana uri gukora imyitozo, wa mugabo yarageze aparika imodoka. Wa mwana atungurwa no kubona yamuzana ibikoresho by'abakire bihambaye cyane kandi bihenze by'ubwoko bwose. Wa mwana aratunguwe abwira wa mugabo ati, mu by'ukuri ukoze kuzanira ibikoresho bihenze gutya? Ati, gusa ibi bikoresho ntabwo nabikoresha bitewe n'urwego ndiho, ibi byagakoreshwa n'abana b'abakire bafite amafaranga kuko ni ibyabo, njye ntabwo binkwiye. Uyu mugabo yabwiye wa mwana ati, wa mwana we nta bukire buruta kugira umutima unyurwa kandi utifuza iby'abandi, ukaba mu bibi no mu byiza nta muntu ucira urubanza kandi ukagira umutima ukeye. Arongera aramubwira ati, umutima ufite wihangana unyurwa kandi udacika intege ufite intego nicyo gishoro cyonyine ufite kandi utazigera kigutenguha na rimwe mu buzima. Umwana yarishimye biramurenga. Muri izi mpano harimo ibikoresho bigiye bitandukanye bya siporo by'ubwoko bwose kandi byiza bigezweho, harimo n'inkweto zo kwambara. Ntukigere wibagirwa umuntu waguhaye ubufasha mu gihe wari ubukeneye, niyo kaba ari akantu gato kandi gaciriritse ku bafite byinshi byabo bidafite na kimwe bikumariye. Jya uha agaciro akantu gato ubonye mu gihe cya nyacyo kuko gashobora guhindura ubuzima by'iteka. Zirikana uwagufashe ubwo ari mu bihe bikomeye, bigutere guhita usubira inyuma ujye kumushimira kuko aba yarakoze byinshi mu buzima bwawe, kandi nubwo aba yarageze kure bihagije. Uwo muntu niyaba yarakenye, jya usubira inyuma ujye kumushimira kuko aba yaragize uruhare mu iterambere ryawe. Kora subscribe ubu utarayikora kugira ngo usangize inshuti zawe iri somo ry'ubuzima, uzaguhindura ubuzima bwa benshi. Ntuzacikwe na video y'ubutaha. Yo de Freddy Junior.